kuri byabire mu gihugu hirya no hino yose yose ndara nyumvise itunze radio ntumva makuru yo kuri radio Rwanda ntumva ibiganiro biba kuri radio Rwanda ntumva radio ikumariye ubona ka radio kanje kaba kumusego iya makuru ageze nzisaha yayo kugira ngo numve aho abandi bageze Turabasuje mwese kandi tubaye ikaze mu makuru ya Radio Rwanda hagiye kwibanda kuri izi ngingo. Ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu umukuru w'igihugu Paul Kagame yoboye inama y'abaminisitiri yasuzumiye n'ingamba zo gukomeza guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Guverinoma y'u Rwanda n'ikigega cya Abu Dhabi gishinzwe iterambere bashyize umukono ku masezerano y'inguzanyo ya miliyari 15 z'amafaranga y'u Rwanda azakoreshwa mu gusana umuhanda wa Rambura Nyange ndetse n'igice cy'umuhanda wa Rubengera Muhanga. Inzobere mu bijyanye n'imirire n'ubuzima bw'abana zavuze ko kuba umubyeyi yaranduye COVID-19 bidakwiye kuba impamvu yo guhagarika konsa umwana we ariko akabikora yubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo. Turerekeza n'ahandi hirya n'ino mu isi muri Afurika y'Epfo, umwami w'abazuru Misuzuruzuru yasabye ko amahoro agaruka muri icyo gihugu cye cyugarijwe n'imvururu kuva mu cyumweru gishize zikaba zimaze no kugurwamo abarenga 70. Ibihugu bya Algeria na Niger ibyo byongeye gufungura imipaka ibihuza yo ku butaka yari imaze amezi 16 ifunze kubera icyorezo cya COVID-19. Leta zunze ubumwe z'Abarabu kuri uyu wa gatatu zafunguye ambasade yazo mu gihugu cya Isiraheli, kikaba kibaye igihugu cya gatatu cy'Abarabu gifunguye ambasade yacyo i Tel Aviv mu murwa mukuru wa Isiraheli. Turaza kubabwira n'amakuru y'imikino ntimugiye kure. Njyewe nitwa Nyirarukundo Xavier. Nanjye nitwa Ferdinand Uwimana. Turaje tuyarambure. Icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego. Ni ngombwa ko buri wese akaza ingamba zo kukirinda. COVID-19 yandura binyuze no mu mwuka mu gihe abantu bari ahantu hafunganye barenze umwe. Irinde kujya ahantu cyangwa gukorera ahantu hafunganye kandi hahuriye abandi. Zirikana kandi gufungura amadirishya n'inzugi mu gihe uri mu rugo ndetse n'aho ukorera. Tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS, andika Rwanda, usiga umwanya, wandika ubutumwa, ubwohereze kuri 5574. Kongera twahikaze mwese mu makuru ya Radio Rwanda. Twanzika tubabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yayoboye inama y'abaminisitiri yasuzumiyemo ingamba zo gukomeza guhangana na COVID-19. Inama yateranye mu buryo bw'ikoranabuhanga mu gihe imibare y'abandura n'abahitanwa n'iki cyorezo nayo ikomeje kwiyongera hano mu Rwanda. Kuva cyagera hano mu Rwanda, COVID-19 imaze guhitana abagera kuri 598. Minisiteri y'ubuzima ikaba iherutse gutangaza ko hari ibimenyetso simusiga bigaragaza ko bwa bwoko bushya bwa COVID-19 yahinduranyije n'ubwoko buzwi nka Delta bwamaze kugera mu Rwanda. Ni ubwoko bwandura mu buryo budasanzwe kandi bugahitana vuba uwamaze kuyandura. Mu ngamba ziheruka zatangajwe mu mpera z'ukwezi gushize, ingendo zirabujijwe guhera saa 12 z'umugoroba kugera saa 10 za mu gitondo kandi ibikorwa byemewe gukomeza bifunga saa 11. Ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'uturere zirabujijwe ndetse n'uturere dutandukanye hagati yatwo. Mu mujyi wa Kigali no mu tundi turere 8 amashuri arimo za kaminuza arafunze. Ibiro inzego za leta n'izabikorera nabyo birafunze. Imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa gatatu ntandi muza kuyumva bwa mbere uretse muri RBA. Nibyo Savera, mu gihe hagitegerejwe imyanzuro ifatirwa muri iyi nama y'abaminisitiri, impuguke mu bijyanye no gukumira indwara z'ibyorezo zo ziravuga ko ubukana icyorezo cya COVID kigezeho buteye impungenge cyane. Niyo mpamvu ku murongo wa telefone turi kumwe na Dr. Vedaste Ndahindwa, ni impuguke mu bijyanye n'ubuzima ariko by'umwihariko mu gukumira indwara z'ibyorezo, akaba anakorana n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima wa OMS hano mu Rwanda. Dr. Mwiriho neza. Mwiriwe. Dr. Kuba iki cyorezo cyarazamuye ubukana ku rwego ruteye impungenge, urebye imibare y'abandura uburyo izamuka cyane, imibare y'abapfa nayo uburyo izamuka cyane, ibi bigaragaza iki mu bijyanye n'indwara z'ibyorezo muri rusange? Murakoze. Ubundi biba bigaragaza ko icyorezo cyakajije umurego. Ni ibintu biteye inkeke kandi biteye impungenge muri rusange, kuko ni n'ibintu bigaragara ngira ngo aho bigeze aha ngaha buri muntu wese amaze kuyibona COVID,
ngira ngo dufite abavandimwe bacu dufite inshuti zacu dufite abantu tuzi mu miryango abatwegereye mu midugudu dutuyemo tuzi neza ko barwaye tuzi neza ko baba barahitanywe n'iki cyorezo ngira ngo rero ni ibintu bihangayikishije iyo hagendaga hatangwa inkuru za hakiri kare ni ukuvuga ngo inzego z'ubuvuzi zateganyaga ko ibi bintu bishobora kuba kandi biranashoboka ko byakwiyongera kurusha ahangaha turiho tumaze kugera turamutse tutabaye maso ngira ngo hari ingamba nyinshi zagiye zifatwa hari kugira inama abaturage muri rusange kubegereza ibikorwa byari ngombwa kugira ngo abantu bakomeze kwirinda ubukangurambaga bwarabaye hashize umwaka urenga n'igice turi muri iki cyorezo abantu benshi bamaze kumenya ubu bw'icyorezo bamaze kumenya ingamba zo kwirinda ngira ngo bwari ubushake buke gusa bwo kugira ngo abantu babishyire mu bikorwa bamwe bagiye babikerensa bagira ngo ni ibintu byoroshye ariko ubu murahura n'umuntu akakubwira ati nari ntarabona COVID najyaga ngira ngo ni igihuha ariko abenshi bamaze kuyibona bamaze kuyirwaza ngira ngo rero ni ibintu biteye impungenge kuri twese ni ibintu tubona ko haramutse habayeho gutinda wende kuko bigakomeza gutya byagira ahantu tutabasha kugira igaruriro niyo mpamvu numva ko twashishikariza abantu gukaza ingamba bitaba ibyo wenda byanashoboka ko n'izindi ngamba zirushijeho zafatwa kugira ngo ubuzima bw'abaturage bubungabungwe waruvuze ko ari icyorezo bigaragara ko kiri ku rundi rwego bitewe n'imibare irimo kugaragara y'abandura ndetse n'abahitanwa nacyo nka leta ireberera abaturage iyo bigeze kuri uru rwego bigomba gukora iki ubundi aho bigeze ahangaha hari hakwiye ko wenda hafatwa n'izindi ngamba zirushijeho bijyanye n'aho icyorezo kiri kigeze kubera ko uko tubibona ubu ngubu si icyorezo kizarangira ejo ni ukuvuga ngo ntabwo twabyuka ejo imibare yasubiye kuri zeru uko bigenda bitinga niko ubwandu bukwirakwira ni nako kugira ngo tuzakigabanye burundu bishobora kongera gufata iminsi yiyongereyeho rero mu gihe cy'icyorezo abakeneye gufata ingamba zihuse abakeneye gufata gukumira hakiri bwangu kandi tubifashijemo twese tubifatanije ari abaturage ari inzego z'ubuyobozi umuntu wese yagombye kubigiramo uruhare ndakeka rero uburyo biriho bigenda bikura bijyanye n'isesengura z'inzego z'ubuzima ngira ngo hari izindi ngamba zishobora gufatwa wenda kugira ngo bibe byagabanya uyu muvuduko kuko nta kikozwe biragaragara ko izi ngamba zihari wenda zidahagije kuri uru rwego dufite kuko bitabashije kugabanya iriya mibare twari twizeye ko byagabanya abantu babigiramo uruhare ariko biragaragara ko bikomeza kwiyongera imibare yacyari hejuru ibyo rero biba bisaba gushakisha izindi ngamba ziyongereyeho kugira ngo ibyanze bikunze igipimo cy'uko byagabanutse tukibone ni ukuvuga ngo igihe cyose biba bitaragabanuka haba hakenewe ingamba zirushijeho kugira ngo tubone ko byongeye kumanuka byibura biduha icyizere ko imibare itangiye kumanuka umuvuduko uba usubiye hasi wenda bikaduha icyizere noneho cyo kumenya ngo iyi nkubiri tuzayirangiza ryari cyangwa tuzayisohokamo ryari kugira ngo tube twasubiye mu buzima busanzwe ibihugu byinshi byo hirya no hino mu isi byagiye byugarizwa n'iki cyorezo ku rwego rwo hejuru byagiye bifata ingamba zikomeye byo gushyiraho na gahunda ya guma mu rugo hari aho abaturage bagiye bayijyamo inshuro zirenze ebyiri mu bihugu bitandukanye bitewe n'aho icyorezo kigeze no mu Rwanda umwaka ushize gahunda ya guma mu rugo yabayeho none mu mboni zawe urebye uko bihagaze hano mu Rwanda birashoboka ko na guma mu rugo yajyaho byashoboka ko yanajyaho yo gusa guma mu rugo nimwe mu ngamba zagafashwe kugira ngo icyorezo gihagarare ndetse ibipimo biba bifatwa buri munsi cyangwa buri gihe ni ukugira ngo turebe ese imibare yagabanuka ese umubare w'abitaba imana wasubira hasi umubare w'abarwayi w'abakeneye umwuka wakongera ugasubira hasi ibyo byose rero nibyo bibiherwaho kugira ngo umuntu amenye ngo ingamba zihari zirahagije kuba zagabanya umuvuduko iyo rero bitakunze guma mu rugo niyo yonyine ibasha gukumira kugira ngo abantu ubwandu budakomeza gukwirakwira bujya no ku bandi hirya no hino uko ubwandu bwiyongera ni nako umubare w'abandura ukomeza kurushaho
kandi iyo atinze wenda gufata ingamba muri rusange bigira ingaruka by'uko icyorezo gitinda umubare w'abitaba Imana w'abakeneye ubufasha ukaba wakwiyongera cyane ku buryo wenda byarenga n'inzego z'ubuvuzi n'abandi bose bakaba babigwamo ari n'abandi bafite ubundi burwayi. Niyo mpamvu rero byanze bikunze imbaraga dukwiye kuzishyiramo twese muri rusange, ariko bitaba ibyo guma mu rugo nubwo ari umuti ushaririye, hari igihe waba ngombwa ko wazafatwa igihe cyose inzego z'ubuzima zabijya inama wenda zikabifatira umwanzuro. Dr. Vedaste Ndahindwa, murakoze, turabashimiye. Nange ndabashimiye. Dukomereze kuri iyo ngingo ya COVID-19. Inzobere mu bijyanye n'imirire n'ubuzima bw'abana zavuze ko kuba umubyeyi yaranduye COVID-19 bidakwiye kuba impamvu yo guhagarika konsa umwana we. Gusa ariko ngo abagomba kubikora yubahiriza amabwiriza yose arebana n'isuku ndetse no kwirinda COVID-19 kugira ngo atanduze umwana yonsa. Karen Mutoni arakomeza. Itangira wumva babara umutwe, nari maze iminsi imwe binini by'umutwe bikanga, nkumva reka da. Umubyeyi witwa Wayeza Alphonsine utuye mu murenge Gikondo, akarere ka Kicukiro, avuga ko mu gihe yari arwaye COVID-19 atashoboye gukomeza kwita ku mwana we uri ku ibere. Saa cyenda za ninjoro nibwo nagiye kwa muganga kuri plateau, bayinsangamo mpita mpamagara bo mu rugo bo tubana, ndababwira ngo basanze ndwaye COVID, bajyana abandi bana kubapimisha, bamaze kubajyana basanga ni bazima. Ariko bitewe n'uko umwana wanjye njyewe akubagana adashobora gutuma nambara agapfukamunwa ngo mwonse, niyo mpamvu abaturanyi banjye bamujyanye. Ngiye gukoresha kontrori nsanga narakize nta kibazo nyifite. Bukeye mu gitondo kare nibwo nagiye kureba abana, barabampereza abana. Umwana abanza no kuntinya kwera iminsi nari maze ntamwonsa. Hashize iminota nka 30 nibwo umwana yaje arampobera, mpita ntangira kumuha ibere, mbona nta kibazo ararinyweye. Umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Kabusunzu mu karere ka Nyarugenge, Caroline Ikiriza, avuga ko mubaza kwipimisha COVID-19 bakomeje gusangamo n'ababyeyi bafite abana bonka. Ariko nko mu byumweru bishizwe tubapimaga abantu nka 25, ugasanga dufitemo nka 15 banduye, cyangwa twapima hariya twapimye 9 dusanga 7 baranduye. Iyo twakiriye umubyeyi afite umwana tugasanga umubyeyi aranduye, kuko iyo tuyifata nka kesi nyine yihariye, kuko tugomba kureba uburyo tugiye kurinda umwana kwandura, tugira mama w'inama na famiye tukamugira inama nyine uburyo bwose bwo kwirinda. Bamwe mu babyeyi bafite abana bato bonsa bavuga ko muri iki gihe imibare y'abandura n'abahitanwa na COVID-19 igenda irushaho kuzamuka, bakajije ingamba zo kwirinda no kurinda abana babo kwandura iyo virusi. Afite amezi 3 n'igice. Mbere y'uko mba njya konsa umwana wanjye, mbanza gukaraba amazi meza n'isabune kugira ngo mbone kumuha ibere. Kenshi cyane nkaraba amazi meza n'isabune n'umugabo yavuye ku kazi nka mbwa mbere yo kwinjira mu nzu abanza akarabe intoki n'amazi n'isabune, kandi nkamurinda kuba yaterurwa n'abantu benshi baza mu rugo bambwe nimba umwana baterure. Ku giti cyanjye nkaraba intoki n'amazi meza n'isabune kenshi gashoboka. Iyo tuvuye gukingiza nka gutya turataha tugakaraba, twagera mu rugo tugakaraba, twakwicara tugahana intera byibuze ya metero 2 aho bishoboka. Urabona umwana ungana gutya kurwara kino cyorezo ni ibintu bitoroshye, no kurwaza umwana ungana gutya ni ibintu biba bitoroshye. Niyo mpamvu murinda cyane cyane bishoboka. Nk'iyo ngiye guhaha ngenda nambaye agapfukamunwa neza, napfutse umunwa n'amazuru, kandi nkirinda kwegerana n'uwo ari we wese duhuri aho duhahira. Natani Nyakayiru ushinzwe imbonezamirire ku bitaro bya Kibagabaga avuga ko ababyeyi bonsa kuva ku mwana ukivuka bakomeza konsa abana babo nubwo baba baranduye COVID-19 kuko bibongerera ubudahangarwa bw'umubiri. Icyo kwitaho muri icyo gihe nyine ni uko umubyeyi agomba kugerageza uburyo bwose yirinda kwanduza umwana niba arwaye. Kwirinda kumwanduza gute? Agomba gukora za ngamba zose twe dukora nk'abantu basanzwe, kwambara agapfukamunwa, agomba gukaraba intoki kenshi kubera ko ashobora gufata ku ruhande, agafata ku gitanda, wenda n'undi muntu wafashe agafata hehe, gukaraba intoki kenshi igihe cyose ajya gufata umwana mu biganza akamenya ko yirinze. Ariko ibere n'amashereka by'umwana ntibikorwaho, ntibigomba gukorwaho igihe cyose. Igihe gusa dushobora guhagarika umwana konsa ni ku ndwara nka Ebola, niho biba ngombwa. Ariko kuri COVID rwose amashereka y'umwana agomba igihe cyose kumuha, agomba guhabwa amashereka, kubera ko ni imwe mu ngamba zo kurinda umwana kwandura COVID-19. Binyuranye n'uko abantu bashobora kwibwira ko amashereka ashobora kwanduza umwana, ahubwo ni ingamba yo kurinda umwana kwandura.
Nyakayiru avuga kandi ko ku babyeyi badafite imbaraga zo konsa kubera COVID-19 hashobora kwifashishwa uburyo bwo gukama amashereka. Mu gihe umubyeyi arembye ngo hitabazwa insimburabere ariyo mata acuruzwa muri za farumasi. Inzobere mu bijyanye n'imirire zivuga ko amashereka ari ifunguro ryuzuye ryihagije ku mwana. Ibere ni ifunguro ryuzuye uretse kuba ari umweru nyine amashereka avamo ari umweru usa n'amata, ariko ni ifunguro rigizwe na bya bice bitatu twigisha ababyeyi twigisha abantu, bigizwe n'indyo yuzuye igizwe n'ibyubaka umubiri bitera imbaraga n'ibirinda indwara. Ibere amashereka arenga kuri ibyo akajyaho n'igice n'ikintu cy'ingenzi cyo kuba yongera ubusabane hagati y'umwana na nyina. Icyo ni ikintu abantu badakunda kwitaho cyane, igihe ari mu gituza ari konka abarimo konka ubusabane hagati yawe nawe biba birenze intungamubiri gusa. Imibare ya Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda igaragaza ko mu bana bari ku ibere harimo abanduye COVID-19 barimo w'amezi abiri n'uw'iminsi itanu bahitanywe nayo. Karine Umutoni, i Kigali. Turagushimiye cyane Karine Umutoni. Hari ibitekerezo kandi byinshi byaje bivuga kuri iki cyorezo cya COVID-19. Nk'uyu nguyu witwa Olivier Dushimiyimana wo mu Gakenya yagize ati dukomeze kwirinda COVID kandi dukurikize inama zose duhabwa, twambare udupfukamunwa neza, dukarabe intoki neza n'amazi meza n'isabune, kandi duhane intera kugira ngo tuzarebe ko twatsinda iki cyorezo. Undi witwa Willis wavuze ko atwumvira ikabuye yageze ati nta ukwiye kuduhoka ku ngamba duhabwa, buri wese akwiriye kwirinda no kubaha amabwiriza abigira ibye, ni ukuri guma mu rugo nta wayifuza, ariko twese tubigiremo uruhare twirinde tweye kuduhoka iki cyorezo tuzagitsinda. Undi witwa Kayishema ati ndabumvira mu Gisiza ati igihe iki cyorezo kimaze ntawagakwiye kuba atari yamenya ububi bwacyo, kimaze kudutwara abantu bacu benshi, abandi barakirwaye kandi kirabazahaza, bityo rero ufite amahirwe yo kuba kitari cyamugeraho nagerageze kwirinda ashikamye kugira ngo turebe ko twagihashya. Witwa Mutuyimana Jean Dorate ati ndabumvira irurindo COVID ikomeje kuzamura ubukana hano mu Rwanda, hakwiye ingamba kugira ngo tudasubira mu buzima, kugira ngo turebe ko twasubira mu buzima busanzwe. N'ubundi kandi iki cyorezo turacyakivugaho Ferdinand, arimo harakingirwa noneho abakora mu z'amafaranga mu mabanki. Nibyo, mu gihe herekanya ry'amafaranga rishobora kuba intandaro yo kwanduzanya icyorezo cya COVID-19, abakenera serivisi z'imari bo barashishikarizwa kwitabira uburyo bw'ikoranabuhanga kuko buri mu byagabanya ikwirakwira ry'icyo cyorezo, nk'uko byumvikana muri inkuru ya John Bicompaka. Mbonye Inshuti Fidele ni umuturage ukorana na Sako ikorera mu karere ka Gasabo, avuga ko muri ibi bihe icyorezo cya COVID-19 cyongereye ubukana arushaho kwitwararika kuko yamaze gusobanukirwa ko amafaranga azana mu kigo cy'imari kuyabitsa cyangwa kuyabikuza ashobora kuba indiri ya coronavirus, ahubwo inshuro nyinshi agahitamo kuyashyira mu buryo bw'ikoranabuhanga. Icya mbere ni ukwitwararika, ni ukugenda nta kugenda uramukanya. Iyo ugeze kuri banki haba hari abantu benshi bagiye batandukanye cyangwa se bagiye bakora ahantu hatandukanye, wirinda gukora ibyo uhasanze kubera ko ari amafaranga uzanye cyangwa se uje kureba, ayo baguhaye ari uyaguhaye arayafata akayaguha agakara mu muto amaze kuyaguha, nawe kandi nanjye akayampa, iyo amaze kuyampa nimba ari kuyabika ndayabika, ariko namba kubika nanjye nkongera ngakaraba ku muti nsohoka, nta kubika amafaranga mu mifuka. Kenshi n'ubundi arayaguha kuyashyira ku majenti, wamara kuyashyira ku majenti asigaye kujya gukoresha telefoni. Ubwo ngiye kuyarutira nabwo ni ukuvuga ngo ndagenda nkabwira umuajenti akambikuriza, yambikuriza akayaho agomba kuyaha. Icyo gihe tutari kumwe ribiri mu nkonko nyajyana, nibwo icyo gihe nyafata nkayatwara, ariko nabwo nyatwara nitwararitse ko byanga bikunda nta kizere, kuko amafaranga n'ubusanzwe n'ubundi yirirwa sirikira zenguruka zenguruka ntiwamenya aho aba yagiye aturuka. Abahagarariye ibigo by'imari nabo bashyira kitso ku mikoreshereze y'amafaranga kuko bazi ko ashobora kuba yakwanduza kubera kuyahererekanya mu ntoki. Umukozi aba afite aho agomba gukorera, buri wese afite biro ye cyangwa se dushe ye, afite ibikoresho by'ubwirinzi, yambaye neza agapfukamunwa, akagira hand sanitize. Nuvuga ngo kugira ngo tubikemure neza twirinze ko hari n'umukozi wagira igikoresho aterana na mugenzi we. Kuko mukiriya yinjira aha ngaha iyi nzu ifite ahantu bakarabira, iyo yinjiye aha ngaha ku muryango hariya, iyo yinjiyemo hariya ku muryango arakaraba, nanone iyo yinjiye hano muri banking hall arakana kuvuga ngo akaraba kabiri, nanone yagiye muri banki tumekinga sure ko social distance is observed ku buryo
nibegerene tugashyamo iriya metero ya umukozi ukuntu yirinda bose fizibamo abakiyemo bose bafite sanitizer mbere yuko umukiriya urangije ahita akaraba na sanitizer mbere yuko yakira undi mukiriya ku bijyanye no kurinda abakozi bo mu bigo by'imari kandi ngo abakozi bipimisha ku buryo buhoraho coronavirus kandi ngo no gukingira icyorezo cya COVID-19 byarakozwe tubakangurira cyane uwumva hari ukuntu yiyumva bitari bidasanzwe ahita yihutira kujya kwisuzumisha hanyuma igisubizo kivuyemo aramutse duteganya ko aramutse azanye aje ari positive ubwo icyo gihe activities za branches zose zirahagarara hanyuma tugahita tureba n'abasigaye tukabasuzumisha tukareba uko bahagaze ku kirebana no kwikingiza nabwo hari gahunda rusange yo gukingira amabanki abakozi b'amabanki natwe twarayitabiriye ubu tuvugana hano kuri head office hafi 98% bamaze kujya kwikingiza Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Habyarimana Beata asanga uburyo bwo gukora ku mafaranga bikwiye gusimburwa n'ikoranabuhanga mu kugabanya ubwandu bwa COVID-19 tukanashikariza abantu nuko ari ikintu gishobora kudufasha kudahanahana amafaranga numva ari uburyo buhari hari uburyo bw'amakarita nabwo buhari ku basanzwe bafite amakonti muri banki ariko tugakangurira cyane cyane abantu bo ku masoko abo ku maduka abo ku mabutike izi telefone dufite na Momo Pay ni ibintu nashobora gukoresha ku buryo bworoshye tubishyire mu bikorwa kubera ko ntabwo bigombera kugira ngo ujye kwandikwa mu matangazo buri wese asanzwe abizi ko ikintu gitangwa dufite twakoresha numva rero nongera kubakangurira mu rwego rwo kwirinda ko nubwo kugira ngo ikoranabuhanga rishobora kujya dufasha ibyo ukeneye kugura cyangwa se kugurisha ubashe kuba wabihana ku gukira amafaranga y'ibizewe Mu gihe imibare y'abandura icyorezo cya COVID-19 nabo gihitana igenda yiyongera ndetse n'ubukungu bukazaharira kwitabira ikoranabuhanga mu kugura kugurisha no kohererezanya amafaranga bishobora kuba kimwe mu bisubizo byagabanya umuvuduko w'iki cyorezo dore ko ukoze ku mafaranga ariho coronavirus ishobora kumusigara ku ntoki mu gihe atazisukuye ariko nanone ayo mafaranga akaba yakwanduza intoki zaba yahereje cyori bicompaka Radio Rwanda I Kigali turagushimiye cyane mukanya turekeza amakuru ajyanye n'ubanyi n'amahanga ariko mbere yaho tubanze twibete gato I have always loved cars as a boy I played with models and later I raced cars on tracks my brothers were the same we have used that passion and local knowledge to help global car brands expand into new markets now we work with all kinds of products and partners from SUVs to TVs and we find them with dubai.com I'm Vinay Gurajya founder of Akagera Business Group. Trade beyond with Dubai.com. D-U-B-U-Y, your e-commerce platform for trade. Urumurozi wabigize umwuga. Kandi zizi neza n'amazina yazo maye. Cyangwa ino hano berekimase nk'ibogo nkundasha. Ariko tukuzi neza cyane natwe. Kuko imirimo ugura ari ingenzi cyane kuri twese. Kuri Equity tukwijeje kugushyigikira mu bihe byose kugira ngo wungukirwe n'ubworozi bwawe birenze urugero. Tukwitaho by'ukuri. Equity ishusho nshya ya banki kwitayeho. Equity Bank. You're listening. Caring partner. Twahindukiye mu kanya gato nababwiraga ko twerekeza mu banyi n'amahanga kuri wa gatatu ambasade ya Katari mu Rwanda yatashye icyicaro cyayo gishya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta yashimye ubufatanye bukomeje kurangwa hagati ya Katari n'u Rwanda mu nzego zitandukanye ndetse ashimangira ko gutaha icyicaro gishya ari indi ntambwe ikomeye mu rugendo rwo kurushaho kwagura umubano ubutwererane bw'ibihugu byombi bwatangiye kongerwamo imbaraga guhera mu mwaka 2017 ubwo hasinywaga amasezerano y'ubufatanye mu nzego zinyuranye ariko cyane cyane mu bucuruzi n'ishoramari mu ntangiriro z'uyu mwaka nabwo ibihugu byombi byasinyanye amasezerano agamije gukuraho ibyo gusoresha ibicuruzwa kenshi hagati y'ibihugu byombi gukemura imbogamizi zose zishobora kubangamira ubuhahirane ndetse n'ubucuruzi by'umwihariko handi n'amasezerano agamije kongera amahirwe y'ishoramari mu bihugu byombi haba ku mahirwe hareba ibigo binini cyangwa se abashoramari ku giti cyabo Ferdinand nibyo ubuhahirane hagati ya Katari n'u Rwanda bukomeje kuzamuka ku rwego abantu bishimira cyane niyo mpamvu ku murongo wa telefone turi kumwe na Thierry Mandela ni umushoramari ukunze gukorera ingendo mu gihugu cya Katari yagiye birumvikana kurangura ibicuruzwa ndetse akanakorayo ubwo bucuruzi Mandela ambwireho neza mwiriwe
Ubu bufatanye bubuhahirane hagati y'u Rwanda na Qatar bukomeje gushinga imizi nk'amwe w'abashoramari bubafasha iki? Ubufatanye budufasha ibintu byinshi uteme inyungu nyinshi mu by'ukuri ubuhahirane buri kuba hagati y'igihugu cya Qatar natwe abacuruzi bizadufasha ibintu byinshi tubyungukira n'ibintu byinshi kuko nko mu bintu tuzana mu bijyanye n'amadokima n'imisoro biratworohereza cyane biraborohereza cyane nkamwe iyo muvuye hano mu Rwanda mugiye muri Qatar binyura mu zihe nzira nko mu Rwanda hari ambasade ya Qatar mu Rwanda ubwo iyo nzira munyuramo yidushushanyije turebe muri bwa buryo bwo korosha ishoramari muri bwa buryo bwo korosha ubucuruzi murakoze mu by'ukuri ingendo ziroroha ndetse no mu bijyanye na dokima urebye uvuye mu Rwanda ugiye muri Qatar usanga rwose bakorohereza ahantu uciye hose mapuro werekanye bigenda byoroha mpaka ugeze uriya bigendo no mu kugaruka no kubona ibicuruzwa byawe guhaha aba supplier ubona nabo n'abantu tuba tugura hariya usanga by'ukuri bamaze kubibona yuko umubano hagati y'u Rwanda na Qatar woroshye no muri dokima natwe biratworohereza ku ma airport ducaho iyo werekanye pasiporo y'inyarwanda biroroha cyane isoko rya Qatar rihagaze rite mugiye kurangura ibicuruzwa cyangwa se munagiye mugiye kubicuruzayo isoko rya Qatar nko ku bantu b'importinga bafite igihugu giteye imbere ku bintu bijyanye na fanecha n'amafumbire yabo inaha usanga ari meza cyane ndetse n'ibintu by'amatara ibintu by'inyubako abantu bari kubaka kwempotinga ibintu by'ubwubatsi n'igihugu giteye imbere usanga rwose hariyo ibintu byiza kugura ibintu byiza ndetse nabo nk'uyu mubano bakunda ikawa yacu bakunda icyayi cyacu bakunda ibintu by'ubugeni by'u Rwanda ni ibintu byiganjeho cyane usanga iyo bifite isoko muri kiriya gihugu hari abashoramari b'abanyakatari wenda twavuga ko bari mu bufatanye n'abashoramari b'u Rwanda muri rwa rwego rwo gukomeza ubwo bufatanye barahari ntabwo ari aba benshi ariko nkeka ko abenshi bamaze kubyumva ku buryo bamaze kumva isoko ryo mu Rwanda ko rihari ndetse benshi hari abo twatangiye kujya mu biganiro bumva ko biteguye gushora imari mu Rwanda nkeka ko izi ambasade zafunguye ari ikintu kizabyihutisha benshi bagahita babona ko mu Rwanda ari amahirwe mu bucuruzi Seri Mandela umushoramari ukunze kujya cyane muri Qatar muri uru rwego rw'ishoramari n'ubucuruzi urakoze cyane murakoze cyane Sawa dukomeze muri uwo mujyo ni muri uwo mujyo n'ubundi bubanyi n'amahanga guverinoma y'u Rwanda n'ikigega cya Abu Dhabi gishinzwe iterambere bashyize umukono ku masezerano y'inguzanyo ingana na miliyoni 15 z'amadolari ya Amerika tuyavunje mu manyarwanda buriya ni hafi miliyari 15 mu manyarwanda nyine aya mafaranga akazakoreshwa mu gusana umuhanda wa Rambura Nyange ndetse n'igice cy'umuhanda wa Rubengera Muhanga leta ikagaragaza ko kubaka umuhanda wa Rambura Nyange no kurangiza umuhanda wa Rubengera Muhanga bizateza imbere ubucuruzi no kwihutisha igabanuka ry'igiciro cy'ubwikorezi ndetse no koroshya urujya n'uruza rw'ibicuruzwa n'abantu uyu muhanda kandi witezweho kugira uruhare mu kuzamura urwego rwo kugera ku ntego za NST1 ku ruhande rwa guverinoma y'u Rwanda y'amasezerano yashyizweho umukono n'ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu ni Bwana Emmanuel Hategeka ndetse na Mohamed Saif Ali Suwaidi uyu ni umuyobozi mukuru w'ikigega cya Abu Dhabi gishinzwe iterambere amaze gusinya kuri ayo masezerano ambasaderi Emmanuel Hategeka yavuze ko aya masezerano ari ingenzi cyane kubera ko ubusanzwe ibikorwa remezo by'imihanda mu Rwanda byari inkingi y'ingenzi yo kugera ku ntego za Vision 2020 kandi hari nako biri mu cyerekezo 2050 uyu mushinga ni uwa kabiri ikigega cya Abu Dhabi gishinzwe iterambere giteye n'inkunga u Rwanda mu bantu watangiye muri mu 1981 uwa mbere ukaba wari miliyoni 14 z'amadolari ya Amerika yakoreshejwe mu kubaka ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kigali twerekeze mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Ngoma bahinga umuceri mu gishanga cya
gahondogo baravuga ko bari mu giherehero nyuma yaho bashinganishije igihingwa cy'umuceri mu ihinga riheruka aho baje kurumbya biturutse ku burwayi bwibasiye icyo gihingwa kuri ubu batangiye kongera guhinga umuceri nta namakuru bafite aturuka mu kigo cy'ubwishingizi bari bafitanye amasezerano y'ubwishingizi Akimana Latifa akurikiranye iki kibazo butwongeye guhinga ariko nabwo abahinzi barimo gutera umuceri mu gishanga cya Gahondo gihuriweho n'imirenge ya Kazo na Gashanda muri Ngoma aba bahinzi bakomeye ku gihingwa cyabo cy'umuceri nubwo mu gihembwe basoje cyahuye n'uburwayi kubw'amahirwe ariko bari bafashe ubwishingizi gusa bavuga ko kugeza ubu batarahabwa indishyi ku musaruro barumbije umusaruro twasaruraga ntago ariwo twabonye ahantu wezaga nk'imifuka ibiri utwakuyemo umufuka na utuzuye umurimo wanjye ngusaruye neza ngomba gusarura nk'imifuka irenze nk'itanu itandatu ariko ubu ngubu nakuyemo umufuka umwe n'igice yewe nezaga imifuka itatu ariko muri ayo mifuka itatu ubunejeje ibiro nka 40 umurimo mpingana ukuragamo imifuka itandatu ariko aho hantu nakuyemo umufuka umwe baradusuye bareba uburyo imisaruro yapfuye ntibigeze baza byibuze ngo batubwire ati tuzabaha ikiguzi kingana n'aya mafaranga nayo ubumo turibaza tutese nanone ko duhinze bazongera nanone batwake ubundi bwishingizi twibereye mu gihirahiro ubu twongeye guhinga igishanga cya Gahondo gihingwamo n'abahinzi bakabakaba igihumbi bahinga umuceri ku buso bwa hektari 78 Bugingo Bashin na agronome muri koperative Kwarika ihinga umuceri muri iki gishanga twatewe n'indwara bita uburima uburima kaje mu tugiye kugera mu ibagara rya kabiri imiceri yatangira irumi iba nka mu cyayi cyayizumye tariki ya 25 Gicurasi ukwezi kwa gatanu uyu mwaka sosiyete y'ubwishingizi nibwo iherukana n'iyi koperative umwanzuro twahawe ubwo batubwiye ngo badusubiza nyuma y'iminsi 15 noneho ubwo baratubwira ati ntitwasanga kuko nubwo mwarapfushije bifatika n'aya makuru dutwaye tuzabishyura minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi niyo ikurikiranira hafi gahunda ya tekana urishingiwe muhinzi mworozi ni gahunda yatangiye muri mata mu 2019 Joseph Museruka niwe muyobozi w'iyi gahunda y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo urebye ikibazo cyabaye no kwiye koperative ni ubwa mbere ibyo n'ubwishingizi muri kigenge cy'ihinga cya 2021 bituma abatamenya procedure yo gukurikirana bwishyu bwabo icyo twakoze ni ukuvugana n'ikigo cy'ubwishingizi batubwiye ko habaye ikibazo cyo kutemeranya ku makuru yavuye mu igereranyamusaruro ikigo cy'ubwishingizi cyifuza ko basuriye koperative noneho bakabiganiraho bakemeranya umwanzuro kugira ngo babishyure bemeranyije yuko mu cyumweru gitaha bitarenze ku wa gatatu bahura hagati yabo bakumvikana ku musaruro noneho ikigo cy'ubwishingizi nacyo kikabashumbusha nibyo kitarenze iminsi 15 nk'uko uyu masezerano nyuma yo kumvikana hagati y'umuhinzi n'ikigo cy'ubwishingizi umuhinzi yishyura 60% leta ikishyura 40% Akimana Latifa Radio Rwanda mu karere ka Ngoma kwerekeze Musanze abantu 173 bitandukanije n'imitwe yitwara gisirikare mu mashyamba ya Kongo Kinshasa bahagurirwa mu kigo cy'amutubo giherereye mu karere ka Musanze barishimira ko imyuga batangiye kwigishwa izabagirira akamaro bo n'imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange Uwimana Emmanuel iyo dutegura icyiciro nk'iki ngiki abatangiye kwiga imyuga izamara amezi atandatu ni abagize ibyiciro icya 67 68 na 69 bitandukanije n'imitwe yitwaje intwaro ibarizwa mu mashyamba yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni gahunda yateguwe na Komisiyo y'Igihugu ishinzwe gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare ifatanije n'izindi nzego zitandukanye z'igihugu Honorable Nyirabineza Valeri ukuri iyi komisiyo aragaruka ku mpamvu ituma igihugu kigisha aba bantu imyuga tugira ngo aba bagenerwa bikorwa bahabwe ubumenyi ngiro buzatuma umunsi nibagera mu miryango yabo bazashobora kwifasha ndetse no gufasha igihugu cyababyaye bagakora bagafatanya n'abandi bakazajya mu makoperative bakazihangira imirimo kuko niyo gahunda nkuru y'igihugu yo kugira ngo tuzamure ubukungu kandi tuzamure n'imiryango yacu
bamwe mu bazigiye imyuga bavuga ko ari igikorwa bakiriye neza bagahamya ko kizabagirira akamaro ngo n'imiryango yabo n'igihugu muri rusange igikorwa cyo kwiga imyuga itandukanye twacyakire neza cyane kuko twasanze ari ibintu bizadufasha cyane mu buzima bwacu bwo kwiteza imbere no guteza igihugu imbere iyo tuzasuve hangaha imutangije mutobo tugiye gutangira ubuzima busanzwe tugiye gufatanya n'andi banyarwanda mu guteza imbere igihugu cyacu bizamfasha kwiteza imbere n'umuryango wanjye mese kubujyo gufata imibereho bitazangora dukurikije iterambere igihugu kigezeho ntabwo abahaza udafite umwuga turangije rero uburero mbonera gihugu aho kugira ngo tugire ibibazo hanze duteseke kubera kuko twakwibeshya n'imiryango yacu twacyakiranye ibyishimo utareba bakomeza bagaragaza ko ari mwe mu byiza bakesha ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyabo cyabakiriye neza maze bafata umwanya wo kubishimira tukadushimira cyane RDRC cyane cyane ko tugashimira umubyeyi nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame waduhitiyemo uburyo bwo kuza nk'abantu babaye mu mashyamba kuba ataradutereranye twaza igihugu kikatwakira icyo ni igikorwa twashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika rwose adukoreye cyane nkaba mbishimira Leta y'ubumwe yagize iki gitekerezo cyo kuba cyadutekerezaho bakavuga bati reka bari abantu tubigisha imyuga mbese ndabibashimira cyane n'abandi bose bagize uruhare mu ico gitekerezo abo bose ndabashimira cyane kuko badutekerezaho ikintu cyiza nubwo bimeze gutya ariko umuyobozi wa komisiyo ya demobilisation honorable Nyirahabineza Valerie agenera ubutumwa aba barimo kwigira imyuga kugira ngo izashobore kubagirira akamaro kwifuzwa ubutumwa twabaha nuko bafata ubu bumenyi ngiro nk'inkingi yo kugira ngo bazibesheho banashobore no kubaka imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange nubwo babaga bigishijwe ideoloji mbi mbese iyo ideoloji bayikuremo babone ko gahunda zagenewe abanyarwanda bose nabo zibageraho imyuga izatangirwa muri iki kigo irimo ubwubatsi iby'amazi ubudozi ubukanishi gusudira amashanyarazi gusuka no kogosha n'ubuhinzi n'ubworozi Uwimana Emmanuel Radio Rwanda mu karere ka Musanze urakoze cyane hari indi bitekerezo bya tugezeho yitwa Bobo arasengageje ati ndi gatsibo rw'imbogo ni byiza iyo myuga izagirira akamaro abo barimo kuyiga mu gihe dushimana Claude yagize ati COVID-19 ikomeje gufata indi ntera rero dukaze ingamba zo kwirinda twubahiriza amabwiriza yose yashyizweho na leta yo kwirinda mu gihe witwa Patrick mu Ruhango yagize ati ndabumva mu Ruhango w'abahinzi umuceri nibafashwe bityo nabo biteze beze neza kandi biteze imbere nk'abanyarwanda bafite icyerekezo mu gihe witwa Iradukunda Jacques we yagize ati nukuri nta munyarwanda ukwiriye kujenje icyerekezo cya COVID-19 ahubwo ndinda nanjye nkwinde bityo tuzatsinda nicyo gitekerezo yatanze undi watanze igitekerezo yitwa Umuhuro w'Isi niko yise kuri Facebook ati Imana ishobora byose nirebe ukuntu abantu bakubahiriza amabwiriza niko abivuga mu gihe ubundi watanze igitekerezo twa Batista yagize ati mbokora ikindi muyongwe hakwiye kurebwa uburyo hajyaho ikigo cy'ubwishingizi kugira ngo igihe ayo makoperative ahuye n'ibiza bijye bije bitunguranye ubwo bwishingizi bubagoboke save reka twongere twitse papa Oui? Hashize igihe mpuye n'umukobwa mbona gafite agashusho keza nuko duhitamo gukundana nagira ngo mbebabwire nuko nukusha narababwiye ngo bakura vuba none se sha waritegereje ubona iyo shusho ye ihuye nuko akwitaho buri shusho nziza nyakuri igaragarira mu bikorwa byiza gusa Ibyo natwe niko tubyemera kuri Equity. Ehe tuganye dukora ibishoboka byose ngo ugirwe kuko tukwitaho by'ukuri. Equity, ishusho nshya y'abantu kwitayeho. Equity Bank, you're listening, caring partner. Uruganda ubuzima nyabwo limited rwatuzaniye acting wine divayi iryoshye cyane kandi kamara inyota murayisanga muri supermarket no muri butike mu Rwanda hose abakeneye kurangura ni Nyabugogo kwa Kashikashi no kwa Fande irwamagana ku isoko ni kwa Nshimiye ikayonza ni kwa Twahirwa no kwa Sindayigaya Kabarondo ni kwa Damasene no kwa Iyamuremi Nyakarambi ni kwa Nzeyi kwa Evode no kwa Mama Grace ku rusozi ni kwa Mama Bizi kiramuruzi ni kwa
Albert Rwagitima ni kwa Gadi Kabarore ni kwa Mama Gasara no kwa Inyase cyangira ngenge ni kwa Bisangwa naho Karangazi ni kwa Kwini no kwa Karemera Bwimiyaga acting we ni murayisanga kwa Mama Giselle Matimba ni kwa Emmanuel na Nyagatare kwa Ngoga ni kwa Mutarambirwa no kwisoko kwa bari hamwe telefone ni 0788 37 81 83 tumwe mu rugero ikindi ariko acting wine ntijuruzwa kuba ari munsi y'imyaka 18 kandi sinziza kubagore batwite Insoke shuti yanjye yerutse kunzanira yaryoshye kwari kurere ariko mpano ni yabiharira wese rive uva sha bose mutwihanganirwe dutinze gatoya pe tuhaza ni kizi hari nzoga merutse kunwa yitwa Budweiser hano muri ifite bose hano nta nzoga nimwe zidafite uretse niyo hari ni yitwa Stella Artois amahita mu naya wire ihote mbere y'ibindi byose banze ndanire Budweiser nda kanze tumiza hanze naho kumbe zagize nina Wasanga nawe watekerezaga kujya gushaka izi nzoga iyo mu mahanga Strong Distribution Company Limited yazituzani Stella Artois na Budweiser bia inzoga mvaburayi twumvaga mu nzozi ariko inkuru itari mbarirano nuko buzageze mu rw'imisozi igihumbi byose tubikesha company ya Strong Distribution iyi niyo company rukumbi ituma tudakumbura ibinyobwa byo mu mahanga dore kare nayo yatumye inzoga ya Lef Blonde na Lef Brune yikundirwa n'abatari bake yitugeraho aburiraga ndege mujya gushaka ibinyobwa iyo mu mahanga ni Mugane Strong Distribution Company Limited iri kumuhima mu mujyi wa Kigali namwe mushaka kurangura ni muhamagare kuri 0788 31 0914 Stella Artois na Budweiser bia kunyota yacu njire makuru arebana n'imikino twakira Uwimana Emmanuel Emmanuel ikomerezaho Miriwe neza Ferdinand na Savera murakoze cyane reka amakuru y'imikino kuri mugoroba tuyahere muri basketball aho mu Rwanda hakomeje imikino y'amajonjo yo gushaka ikigi gikombe cy'Africa Afro Basket 2020 2021 imikino rero ikaba irimo kubera muri Kigali Arena kuri wa gatatu Misiri ihabwa amahirwe cyane muri rushanwa yatsinze Kenya ku manota 107-106 hanyuma muri aya masaha ubu tuvugana rwose muri aka kanya u Rwanda rimo gukina na Sudani y'Amajyepfo aho mu kanya barimo gukina agace ka kane ari nako kanyuma nkaba rero nari ndimo ndeba aho ntera hakajisho mu kanya u Rwanda ruri imbere ya Sudani y'Amajyepfo ku munsi w'ejo kuwa kane rero azaba ari umunsi w'ikiruhuko muri rushanwa mu gihe amakipe azongera guhura kuwa gatanu akazaba akinwa kimwe cya kabiri kirangiza aho ikipe ya Misiri igomba guhura na Sudani y'Epfo mu gihe u Rwanda ruzaba rucakirana na Kenya kuwa gatandatu tariki ya 10/01/2021 nibwo hazakinwa hazakinwa umwanya wa gatatu guhera isa 9 mu gihe umukino wa nyuma uzaba guhera ku isaha ya 10:12 tubibutse ko ikipe izaba iya mbere ariyo izabona itike yo guhagararira zone ya gatanu muri Afro Basket 2020/2021 y'abagore izabera muri Cameroon azaba ari kuva ku itariki ya 17 kugeza ku itariki ya 26 nzeri uyu mwaka uyu 2021 Cameroon rero kaba yarabonye itike nk'igihugu kizakira iri rushanwa ibindi bihugu bigiye bitandukanye rero nabyo tukazabigarukaho mu makuru yacu ari imbere tukiri muri imikino mpuzamahanga reka tugerukire mu karere ka Rubavu akomeje kubera mikino ya beach volley mikino ya beach volley Rubavu Open 2021 ni imikino rero birumvikana irushanwa riri ku rwego rw'isi mu kanya gato cyane harangiye tombora igaragaza uko amakipe y'u Rwanda agomba gucakirana n'andi agiye atandukanye duhere ku bagabo rero tombora imaze kugaragaza yuko ikipe ya mbere igizwe na Ntagengwa Olivier ndetse na Akumuntu Cavallo igomba kuzacakirana n'iyo witwa Shama na Makumo abanabo mu gihugu cya Zimbabwe ikipe ya kabiri y'u Rwanda rero mu bagabo igizwe na Banze Intwari Fils ndetse na Yves Mutabazi bo bazahura na Kuvutika ndetse na Kritsin bo mu gihugu cy'Urusiya niba amazina ndimo kuyasoma neza mu bagore rero ikipe ya mbere y'u Rwanda igizwe na Nzayisenga Shayoti ndetse na Munezero Valentine bo bazahura na Maur ndetse na Baraniki abanabo mu gihugu cya Israeli ikipe ya kabiri y'abakobwa y'u Rwanda igizwe na Mukandayisenga Benita ndetse na Musanabera Claudine izacakirana n'iya Dumba Uskaite afatanije na Gutskaite aba nabo mu gihugu cya Lituania tuguye rero muri Afro Basket ndetse na Beach Volleyball tuza hano mu karere ka Musanze
murakati ka Musanze nyuma yuko ikipe ya Musanze FC isezerere umwe mu bakinnyi bayo bivugwa ko bazize imyitwarire mibi kandi bakaba birumvikana baranazengurutse amakipe menshi yo mu Rwanda. Kuri ubu ngo ikipe ya Musanze FC yamaze gufata gahunda yo gukoresha abana nkuko twabitangarijwe na Twishimire Placide, uyu ni perezida w'ikipe ya Musanze FC mu kanya gatoya wabitangarije Radio Rwanda. Reka tumve uko yabivuze. Champion mu Rwanda kenshi ntago igihinduka imyaka inimaze muri champion y'u Rwanda ni perezida wa Musanze FC. Wibye champion ihora rimwe. Icyo tureba imbere ni ugutegura ikipe ntoya, ikipe y'abana, nicyo mvuga abana bakiri batoya gusa kubigira wenda biragoye, ariko icyo tugomba guharanira cyangwa se tugomba kurwanya ni kurwanya amazina azenguruka mu makipe menshi yanza akaza kwicara muri Musanze. Ugasanga nubwo duhozemo nta terambere, nta tuvana, nta tujya, ariko nibuze urukirisa abana batoya bakazamukira iwawe bakagira ahandi bajya cyangwa se bakagira n'aho bagera ko bari mu ikipe yawe barakuriye iwawe, ngira ngo ni nacyo cyaguhishema kuruta kujya gutanga amafaranga mu bakinnyi bandi bazengutse muri za Rayon Sports, muri za APR, amazina yamanje gusaza. Ntabwo tuzava ngo tuzagendera ku bana gusa, ariko nibuze nka 70% b'abakinnyi bakiri batoya. Uwo rero akaba ari Bwana Twishimire Placide, perezida w'ikipe ya Musanze FC. Ngira ngo murabyibuka neza cyane yuko abitwa Mutebi Rashidi, Bacyamba De Fred ndetse na Bamusa Alisova mu minsi ishize rero Musanze yarabasezereye ibaziza kuba baragiye bitwara nabi muri shampiyona, bikaba rero ngo byaranishyize ikipe ya Musanze FC ku mwanya utarifuzwaga. Tukiri hano mu Rwanda rero twerekeje mu yandi makuru, reka tunyarukire mu ikipe ya Rayon Sports. Mu ikipe ya Rayon Sports rero yamaze gusinyisha rutahizamu Mico Justin. Uyu rero akinyiraga ikipe ya Police FC, amakuru akaba avuga ko yahawe miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda, akaba yasinye amasezerano azamara imyaka 2. Mico Justin rero nta masezerano yari agifitanye n'ikipe ya Police FC nyuma yo gusoza imyaka 2 yari yasinye muri 2019 ubwo yaravuye muri Sofapaka FC yo mu gihugu cya Kenya. Ni mu gihe kandi Masudi Juma uvuga ko isaha n'isaha ashobora gusinyira ikipe ya Rayon Sports nk'umutoza mukuru, nawe amakuru aravuga ko tayari yamaze gusesekara i Kigali mu Rwanda. Reka dusana berekeza ku musozo w'aya makuru, twerekeze ku mugabane w'Uburayi, aho mu by'ukuri rero inkuru irimo kuvugwa cyane cyangwa se irimo kugenda yandikwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuru ya Lionel Messi, uyu nguyu muramuzi neza cyane yuko akinira ikipe ya FC Barcelona mu Argentine. Hari hakiri igihe kitari gito hagenda havugwa niba azasinyira iyi kipe, amasezerano yari yarangiye ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa gatandatu yari afitanye n'iyi kipe ya FC Barcelona. Benshi bagendaga bibaza ese azongera amasezerano azajya mu yandi makipe agiye atandukanye yagiye avugwa nka Paris Saint Germain. Kuri ubu ngubu rero byamaze gusobanuka neza, Lionel Messi yamaze kumvikana n'ikipe ya FC Barcelona. Bimwe rero mu byo bumvikanye byamaze gushyirwa ahagaragara nuko Lionel Messi yemeye gusinya amasezerano cyangwa se kongera amasezerano n'ikipe ya FC Barcelona. Aya masezerano akazageza mu mwaka w'2026. Ikindi ngo bumvikanye kandi nuko umushahara we uzagabanywaho 50%. Gusa hategerejwe ko aya masezerano azashyirwa ku mugaragaro mu minsi iri imbere kuko ngo aracyari ingingo nkeya zicyumvikanwaho. Cyangwa rero Savera na Ferdina muri makeya ni amakuru yavugwaga kuri uyu mugoroba, ubwo ibindi twazabigarukaho ku munsi w'ejo. Turagushimiye cyane Uwimana Emmanuel, reka twinage mu kandi karuhuko gato cyane turaza dukomerezeho natwe. Ihuriro ry'ibigo by'abikorera bari mu mwuga w'iby'amashanyarazi mu Rwanda, Energy Private Developers EPD, ryiyemeje kudukura mu kizima ritugezaho amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba ahendutse maze yimika umucyo n'umutekano kandi atangije ibidukikije. Iyi mirasire tuyibyaza umusaruro hejuru, abana bigire ku rumuri rukeye rubarinda indwara z'amaso n'izindi zikomoka ku myotsi, tuyifashishe mu bikorwa bibyara amafaranga bityo imibereho yacu irushaho kuba myiza. Sisteme y'imirasire izuba yujuje ubuziranenge mwayikura muri bamwe mu banyamuryango ba EPD nka B-Box na Mobisol cyangwa ku bagenti b'ibi bigo ndetse no ku murenge Sako muri programu ya cyane uhendukiwe. Iyi sisteme kandi igizwe na pano, insinga, batiri n'amatara nibura 3. Ibi bikoresho bikorwamo n'inzobere gusa, wowe bigira isuku ariko wirinde kubicokoza kugira mudateza impanuka.
sobanuza kurushaho kuri 0788 3434. Ubu butumwa mugejejweho na Energy Private Developers EPD ku bufatanye na REG. Save amakuru y'ingenzi muri siporo akomeje kuvuga mu isi Emmanuel yamaze kuyavuga, ariko natwe hari inkuru tugezeho muri aka kanya ivuga ko Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Boris Johnson ashaka guhagarika ku abafana kujya ku bibuga by'umupira w'amaguru, ariko n'abafana n'ubundi bagaragaza ibitekerezo bihembera ivangura rishingiye ku ruhu. Bikaba bibaye nyuma y'uko ikipe y'Ubwongereza itsindiwe kuri finali ku mukino wa nyuma igihugu cy'Ubutaliyani mu mikino ya Euro, noneho abafana b'ikipe y'Ubwongereza bakibasira bamwe mu bakinnyi b'Ubwongereza babirabura kuko ngo batitwaye neza, ni nyuma y'uko bagiye bahusha penalty ibindi yego babibasiye cyane ku mbuga nkoranyambaga. Ari naho Ministri Boris Johnson yaheri yavuga ko agiye guca bene abafana bahembera ingengabitekerezo y'ivangura rishingiye ku ruhu ku bibuga by'imikino. Mu yandi makuru ariko atari ya sport, muri Afrika y'Epfo umwami w'abazuru Misuzuru yasabye ko amahoro hagaruka muri icyo gihugu cye cyugarijwe n'imvururu kuva mu cyumweru gishize. Umwami Misuzuru yavuze ko ibikorwa by'ubusahuzi no gutwika inyubako zimwe biteye isoni kubabyishoyemo. Ni mu ijambo yatangarije kuri televiziyo yasabye ko amahoro n'ituze bigaruka aho muri Afrika y'Epfo, ndetse avuga ko imvururu zisenya ubukungu bw'igihugu kandi abamikoro makeya bakaba hariho bigiraho ingaruka zikomeye. Kugeza ubu kandi nubwo hatangiye gusa ntihagaruka gahenge muri Afrika y'Epfo, abantu barenga 70 bamaze kugwa muri iyo myigaragambyo n'imvururu bimaze hafi icyumweru. Abigaragambya n'abashyigikiwe wahoze ari perezida w'icyo gihugu Jacob Zuma. Abaturage bagiye mu mihanda nyuma y'uko Zuma akatiwe igifungo cy'amezi 15 kubera gusuzugura urukiko akanga kwerekana ibimenyetso mu iperereza ku byaha bya ruswa ashinjwa. Mu cyumweru gishize nibwo Zuma yishyikirije inzego z'umutekano ziramufunga, ariko kuva ubwo abamushyigikiye bahise bigabiza imihanda bakora imyigaragambyo basahura amaduka banangiza ibikorwa remezo bitandukanye. Igipolisi cyo muri iki gihugu cyatangaje ko abantu 234 bamaze gutabwa muri yombi kuva izo mvururu zatangira. Ikomereza mu bihugu bya Algeria na Niger byongeye gufungura imipaka y'ibihuzo ku butaka yari maze amezi 16 ifunze kubera ikirezo cya COVID-19. Amezi 16 n'umwaka n'amezane. Ibyo kongera gufungura iyo mipaka byatangajwe na perezida wa Algeria Abdelmadjid Tebboune mu kiganiro hari abanyamakuru afatanyije na mugenzi wa Niger Mohamed Bazoum wagiriye yarije muri Algeria uruzinduko rwiswe rw'akazi n'ubucuti. Muri urwo ruzinduko perezida Bazoum yaraherekejwe n'abaminisitiri be batanu n'uruzinduko yasoje kuri uyu wa gatatu. Igihugu cya Algeria cyategetse ko imipaka igihuza na Niger ifungwa tariki 17 Werurwe umwaka ushize, nyuma y'ibyumweru bitatu gusa habonetse umuntu wa mbere wanduye COVID-19 muri icyo gihugu cya Algeria. Gusa ariko n'undi mubano y'ibihugu byombi wari usanzwe utifashe neza kubera ko kuva muri 2014 iki gihugu cya Algeria kirukanye ku butaka bwacyo ibihumbi by'abimukira bari barimo n'abanyanijeri ndetse n'abandi bakomoka mu bindi bihugu bya Afrika y'Iburengerazuba nk'uko byatangajwe n'umuryango w'abibumbye. Ni ibintu rero byatumye umubano w'ibihugu byombi ubamagatutsi. Mu gihugu cya Tunisia ho abasirikare bajyanywe mu bikorwa byo gukingira abaturage nyuma y'uko iki gihugu cyugarijwe bikomeye n'icyorezo cya COVID-19, aho barirwa mu gihumbi bapfa buri munsi bazize iki cyorezo. Nyamara ijanisha ry'abakingiwe ryo ngo riracyari hasi cyane kuko kugeza ubu abanyatunisia bamaze gukingirwa ari barenga ku 100 gusa. Impamvu bakingiwe ngo bakiri bakeya rero Ferdinand byatewe n'impamvu zitandukanye zirimo kuyisonga kubura inkingo za COVID-19 hakaza kuri ibikoresho n'abaganga babikora. Ikindi kibazo ngo nuko ahatangirwa inkingo hasa n'ahitaruye abaturage kugerayo bigasaba imbaraga mbese bigasa n'ibibavuna. Ariko rero ubu ngubu iki gikorwa cyo gukingira abaturage cyashyizwemo abasirikare ndetse begereye abaturage ku buryo abaturage kujya kwikingiza bitarimo kubavuna ndetse barimo kubyitabira. Leta zunze ubumwe za Abarabu zo kuri uyu wa gatatu zafunguye ambasade yazo mu gihugu cya Israel, kikaba kibaye igihugu cya gatatu cy'Abarabu gifunguye ambasade yacyo i Tel Aviv mu murwa mukuru wa Israel. Iki ngo kirashimangira kuzahura umubano w'ibihugu byombi, ibintu byagizwemo uruhare rukomeye n'ubuyobozi bw'uwari perezida wa Leta zunze ubumwe za Amerika nibwa na Donald Trump. Mu minsi ishize nabwo Israel yafunguye ambasade yayo i Abu Dhabi muri Leta zunze ubumwe z'Abarabu. Ibindi bihugu by'Abarabu bifite ambasade Tel Aviv ni Misiri ndetse na Jordan. Hanyuma rero Ferdinand, umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yavuye mu bitaro nyuma y'iminsi 10 yarabimazemo. Amakuru
amakuru aravuga ko uyu munsi yanagaragaye ndetse mu ruhame uyu musaza w'imyaka 84 y'amavuko yaramaze igihe mu bitaro nyuma yo kubagwa mu mara ndetse ni igikorwa cyangwa se operasiyo yakorewe mu gihe cy'amasaha 3 yakorewe yatewe ikinya cy'umubiri wose ariko nyuma aza kukivamo amahoro uburiragiye kuba aruhuka mu gihe yitegura kuzakorera ingendo mu bihugu bitandukanye birimo Hongria ndetse na Slovakia ni mu kwezi gutaha kwa munani nibwo azaba yerekejeyo namara gutora agatege neza ndetse mu kwezi kwa 11 uyu mwaka binateganyijwe ko nyiri ubutungane Papa Francis azajya muri Scotland aho azitabira inama kwihindagurika ry'ikirere gusa ibyo byose bikazagenwa n'uko ubuzima bwe buzabumeze nyuma yo kubagwa amara ariko rero amakuru aturuka I Vatican kwa Papa nyine akabavuga ko kugeza ubu tuvugana ameze neza nubwo atari yatora agatege kubera nyine kuva ku gitanda cy'abarwayi amaze kubagwa tugeze ku musozo w'amakuru turashimira cyane abo twayabanyemo ariko birashoboka ko ariho tutayatangiranye uwo reka tumubwire muri makeya Muri aya makuru twabwiye ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yayoboye inama y'abaminisitiri inama yasuzumemo ingamba zo gukomeza guhangana n'icyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego hano mu Rwanda ni inama kandi yabaye mu buryo bw'ikoranabuhanga twabwiye kandi ko inzobere mu bijyanye n'imirire n'ubuzima bw'abana zivuga ko ku mubyeyi yaranduye COVID-19 bidakwiye kuba impamvu yo guhagarika konsa umwana we ariko akabikora mu bwirinzi bwinshi bw'iki cyorezo cya COVID-19 turasuje mwakoze cyane kandi gahomura neza